Iyani vanjini nagati fo. Kwizeza kuzwe mu kubasangiza amasomo atagatifu uyu munsi nshaka guhera kuri isomo rya mbere igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya umutwe wa mbere uhereye ku murongo wa 17 naho wowe kenyera ukomeze uhaguruke maze ubamenyeshe ibyo ngutegetse kubabwira washaka ya tinda kuri uyu murongo wa 17 mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya na magambo akomeye cyane naho we kenyera ukomeze magambo Imana yabwiye Yeremiya umuhaye umuhamagaro nababwiye ngo uyu munsi ndi kwiziza itariki naheriweho ubusasaridoti nkaba ntangiye umwaka wa 14 wenda kubera umwanya dufite ntabwo nshobora kubasangiza byose ngo mbabwire ngo iri jambo naryumvise ryari ariko nigeze kubaho guhamya mu njyanaga ahubwo uyu munsi wenda ndasa n'ubaha ubuhamya giri jambo bwaryo kenyera ukomeze ni jambo rigaragaza ko imbere hari urugamba nagize amahirwe yo kubizirikana kubyumva sekundi ubusasaridoti ni iki hari igihe iyo tugiye mu munsi mukuru hari uwahawe ubusasaridoti hari igihe ubona abantu bishimye cyane bakabyina reka sinakubwira ariko niba bumva ubusasaridoti icyo ari cyo simbizi ariko iyo urebye kure kubera ijambo ry'imana rivuga ngo kenyera ukomeze ntabwo imyumvire y'ubusasaridoti ariyo kumva ko noneho kuko rimwe na rimwe mwagira ngo abantu bumva ko mu busasaridoti umuntu aba yabaye umukire umuntu aba yagize gute ndetse nyine abantu bakabyishimira reka ntiwareba ndetse bakaba basanga n'umubyeyi bati ubu ngubu rwose utsinze igitego umwana we yabaye umusasaridoti rimwe na rimwe hari igihe tubyumva gutya kubihuza n'iri jambo rero aho Imana ibwira Yeremiya iti kenyera ukomeze nari ngiye abanyarwanda bakenyera zikurye rimwe na rimwe rero ugasanga imyumvire abantu bafite ku busasaridoti n'icyo ari cyo ubusasaridoti ntabwo ari uko ari bubi ahubwo ni uko ubutumwa ubwabwo bwa gisasaridoti ari urugano gukenyera nyine ariyo mpamvu uyu munsi nyine turi kwizihiza Yohani Batista ku ruhande rumwe tumufate nyine nk'umusasaridoti kubera ubutumwa bwe yari afite Yohani Batista wabaye integuza ya Yezu akaba umuhuza w'isezerano rya kera n'isezerano rishya yari afite ubutumwa bwo guteguriza Yezu bwo kumenyesha Yezu akaba ari nabwo butumwa bw'umusasaridoti no kumenyesha Yezu maze rero muribuka Yohani Batista ngo mu butumwa bwe aza guhura nyine uko yagendaga yigisha aza guhura na kimwe mu byari bikomeye mu buzima bwe aho yahuye n'akarengane kandi agomba kukamagana kandi agomba kubivuga nyine nk'uko Nyagasani amwohereza ku murongo wa nyuma haravuga ngo bazakurwanya
ariko ntibaza gushobora uwo nuhoraho ubivuze ati humura humura turi kumwe ndagutabara niba Yohani yarageze aho ngaho ariko yagomba guhangana n'umwami umwami Herode yari yaraciye umugore wari umurumuna we murumuna we akiriho noneho Yohana akavuga ati ibyo wakoze ntagara murumuna wari hari yadure nawe waciye umugore we ibyo wakoze ntagara byo hafa hakaba hari umugore rero wa murumuna we ntiyagombaga kwishimira amagambo ya Yohani Batista kuko yamuvutsaga icyubahiro cyo kuba nangiye kuvuga ngo cyo kuba umugore w'umwami cyo kuba inshoreke katuvuga amagambo yayo icyo cyubahiro yumvaga afite cyatumaga yanga Yohani Batista cyane maze kera kabaye amubona urwabo ngo hari kuri anniversaire y'umwami Herode ari kwishima yatumiye aba bantu bakomeye bose nuko ngo umukobwa wa wa mugore aza kubyina maze hari abana bafite impano be arabyina ngo abari aho bose barumbirwa barishima maze umwami mu byishimo bye atumva mwana nsaba icyo ushaka cyose ndakimuha Kristo Yesu akozwe umwana w'umukobwa atekereza ayo mahirwe agize ajya kugisha inama nyina nyina nawe muri bwa bugome bwe cyangwa se iki hari abantu bari abagome pe ati mwana wanjye saba umutwe wa Yohani Batista saba umutwe wa Yohani Batista kubera bwa butumwa bwa Yohani Batista nyine kubera ko yavugaga ati oya murakabye nawe oya musigeho nuko koko umukobwa aragenda abisaba uko nyina bimubwiye kandi koko Herode ntabwo yigeze ngo nuko yakundaga kumva amagambo ya Yohani Batista kuko yumvaga harimo ukuri kose kw'igisubizo kibazo duhurira nabyo muri isi ariko ngo yanga kwisubiraho kubera ko yari yabwiye abo bagabo bandi bakomeye kandi akanga kwisubiraho yari yavuze ati niyo kiba kimwe cya kabiri cy'igihugu cyanjye ndakiguha yanga kwisubiraho aragenda koko yohereza abarinzi be bazana umutwe Yohani Batista kumbe urupfu rwa Yohani Batista n'ubwo n'ubwo maze rero urwo rupfu n'ubutumwa bw'umusaseridoti ariko mujya mwibuka ko namwe muri abasaseridoti kubera ko mutabizi niyo mpamvu umuntu akarengane kari hariya mukanga kukavuga kuko mutaramenya ko namwe muri abasaseridoti twewe nicyo tubarusha sinzi niba ari ukubibarusha cyangwa se ari umutwaro wisumbuyeho ni umutwaro wisumbuye gato ku wanyu ni uko twe turi abayobozi muri uwo muryango w'imana twe turi abayobozi turi abasaseridoti b'abayobozi mwe mukaba abasaseridoti basanzwe imana yacu ishimwe ariko ubutumwa turabuhuje namwe ntabwo mugomba kurebera akarengane kariho namwe mutumwe kuvuga izina rya Yesu igihe n'imburagiye aha rero niho abantu bagomba kumva neza ubutumwa bwa gisaseridoti ntabwo ari igihe cyo kujya kubyina gusa kugira gute ngo twabonye ngo noneho za felicitation nabyo ni byiza ariko kiba abantu babivugaga bazi ibyo bavuga ibyari byo noneho rero buriya muri ubwo busaseridoti abantu bagombye kwishima ba mbere ni umuryango w'imana kuko wabonye ubagenda imbere babonye umuyobozi mwe bakristu igihe mwabonye hafi yanyu umusaseridoti nyine muzishime kuko mwabonye ubayobora ubagenda imbere muri ubwo butumwa ariko munamusabire uwo musaseridoti kuko we Pawulo niwe wabivugaga mu magambo ye ati urupfu ruratungamo ubuzima nk'ubwo guhorwa imana buratungamo buri imbere yacu vuba vuba niyo mpamvu mugomba gusabira abasaseridoti mbere yo kubavuga ngo uriya we n'igitangaza yabaye umusaseridoti ni ukuvuga ko yarakize uriya musaseridoti ntangiye kuvuga bo muri afurika cyangwa se mu rwanda
babeshejweho n'Imana, ishimo n'Imana. Kuko rimwe na rimwe hari igihe tubita baryohe, aho tutabateye ingabo mu bitugu, nitwe twagombye kubatunga, ariko sinzi niba ariko tubikora, sinzi niba ariko tubikora. Reka nere gutinda. Umunsi umwe nari mu mwaka nari maze umwaka 2012, ubwo nari muri mu mwaka wa kabiri w'ubusaseridoti. Kubw'amahirwe nagize imyumvire nk'iyi ya Yeremiya n'ubutumwa bwe nk'iyi umusaseridoti, uko Yesu adutuma kenyera kenyera ukomere ngubwo ubusaseridoti icyari. Rero kuri uwo mwaka ngiye kumva numva abarenji iyo baraje bati pale twagiye mu butumwa hari ikibazo cy'umuryango, n'umugabo warakaraga ubusa cyane ku buryo hari n'umuhoro yawe ugutera, ndetse rimwe abantu bakavuga ati ashobora ko afite kadoze k'ubusazi. Maze ngo bagezeyo arabirukankana, nta muntu nshaka kugira ngo ahandagire aha ngaha, nta mukristo nshaka kugira ngo ahandagire aha ngaha. Kereka Padiri Remo wenyine, ntayo nka data, nari ndaho ntacyo nabitekerejeho, ngiye kumva numva bambwiye gutyo. Anzi ate se njyewe nje muri ubwo butumwa bwanyu gute? Kimbana ikibazo. Ku ruhande rumwe yarazwi ko ucunze nabi yagutera n'umuhoro, ariko ku bw'amahirwe numva mfite akanyabugabo, kuko numvaga icyo Yesu ambwira. Nk'uko twabibonye kuri Yohani Batisita, ntiyigeze atinya ko umwami ashobora kumwica, ahubwo icyo yakoreye ni Imana. Ndagenda mu rugo rwabo, cyakora mbwira umwe mu barejiyo, ari umugabo wari uri aho ngaho, tujyana mu butumwa, ariko ahagarara hirya kuko yari yavuze ko nta muntu uzinjira mu rugo rwe nta wundi muntu akeneye. Ubwo ndagenda ndinjira njyenyine, nsanga kuko banyiteguye umugabo n'umugore. Noneho erega ubwo ntangiye urubanza, umugabo atangira kuvuga ibi by'umugore we, aravuga n'uburakari bwinshi. Ariko ikibazo bari bafite kikaba cyari kizwi hose, ikibazo bari bafite cyari kizwi. Umugore yari umukozi wa leta, umugore yari umwarimu kazi, umugabo yari muri babandi arabo kera bitaga ba D5, kuva ko yari yarakavuyeho ako akazi yari yakavuyeho, yigeze kuba umukozi ariko atakiri umukozi. Noneho umugore igihe cyo guhembwa ntiyahembwaga, ahubwo umugabo niwe wajyaga guhembwa, kandi yanahembwa akayamarira mu kabari. Ikibazo naho cyari kiri. Noneho kumva nagombaga guhamiriza umugabo kari mu ikosa pe, kari mu ikosa, kugira ngo wanakayafashe se ukayatungisha urugo, aho kugira ngo yamarire mu kabari. Nagombaga kuhava ibyo ndi mubwiye. Ndahera he? Imana yacu ishimwe. Ubwo umugabo yavuze, umugore yavuze, sinzi uko Imana yamfashije, nca hirya nca hino, ariko ngeze aho ngwa ku ijambo rivuga ngo oya rwose urakabye. Kristo Yesu akozwe. Igihe niteguraga ko none haranyica, yarahagurutse ngira ngo none ndapfuye, maze ahagurutse apfukama imbere yanjye, arapfukama. Ndavuga Imana iyo noneho. Akimara gupfukama ndamusengera, mbwira n'umugore apfukama hafi y'umugabo ndabasengera. Nuko barangije baranyakira, urugo rwabo kuva icyo gihe rwabaye mu ruzima. Kristo Yesu akozwe. Ubu bari gukura, ariko ntabwo ashobora gushira ukwezi umugabo atampamagaye. Na bya bindi twavuga ngo ashobora kuba ari umusazi, ubusazi bwa hehe se? Ahubwo kari yabuze umubwiza umuntu. Nuko
ariko iyo nitegereje ijambo ati bazakurwanya ariko ntibazagushobora. Ubuzima bwacu bw'ubukristo by'umwihariko bwa gisasaridoti, wa mugani wa Pawulo nyine, urupfu turarugendana ariko tugendana ni tugendana n'Imana. Rimwe na rimwe niyo mpamvu muzabona ari abaryohe mutazi niyo byaturutse, nuko Imana nayo irabatabara kuko izi ko nta kuntu babayeho bibereho ku bitangaza by'Imana gusa. Ariko dufite inshingano yo kumenya uko babayeho, ntabwo tuzabaterera Nyagasani gusa, ariko natwe Nyagasani dutuma kumenya kubitaho, noneho nabakabatuma kumenya gukorera Imana muri umuryango yabatumyeho, kandi tukabagenda inyuma kuko turi kumwe muri ubwo butumwa Nyagasani atutuma. Umuntu yabasangiza byinshi, imyaka 10 n'ingahe ntabwo ari mike, ariko icyo mbabwiye ni uko Uhoraho arakora kandi aratabara. Nyagasani Yesu nabane namwe.